Mu myaka ibarirwa muri miliyoni 66 ishize, ikibuye rutura cyo mu bwoko bwa asteroid cyahurudutse ku muvuduko udasanzwe kivuye mu isanzure. Iki gihe cyerekezaga kuri iyi si yacu dutuyeho. Wari umunsi nk'indi isanzwe, ibinyabuzima bitekanye, gusa ku rundi ruhande ntibyari bizi ko mu kirere hari imperuka ibiziye. Iki kibuye kitaragwa, buri gace kose ko kuri iyi si kari umukandida wo kwiturwaho nacyo. Gusa nyiri ibyago yaje kuba igihugu cya Mexico. Iki kikaba ari igihugu giherereye ku mugabane wa Amerika y'Amajyaruguru. Iki kibuye kiyesuye ku butaka bw'iki gihugu buherereye ku mwigimbakirwa wa Yucatan. Umwigimbakirwa mu rurimi rw'icyongereza witwa peninsula. Nubwo ibi byari bibereye aha muri Mexico, isi yose yahindutse icuraburindi, umukungugu, imitingito, imyuzure ndetse n'izindi nkurikizi ziri sekurana ry'isi n'ikibuye byahise byaduka. Iki gihe izuba ryasaga naho ntacyo rikimaze, kuko urumuri rwaryo ntirwari rukibasha kugera ku isi kubera igisa n'ikindi gicu cy'umukungugu cyari cyahise kirema mu kirere. Inyamaswa zafatwaga nk'iziyoboye izindi mu isi zaje kurimbuka ku bwinshi. Aha ndavuga dinosaure. Ubu ni bumwe mu bwoko bw'inyamaswa zabaga nini cyane, kuko muri zo hari yashoboraga kugira uburemere bubarirwa hagati ya toni 5 na toni 10, zikagira uburebure budasanzwe kuko hari n'iyigeze kugera ku burebure bwa metero 40, ni ukuvuga uyipimye uvuye ku murizo kugera ku munwa, ndetse n'ubujyejuru bwa metero 4. Mu yindi mvugo, ibi byari ibikoko rwose. Ubu bunini bwazo bwari bufite agaciro imbere y'izindi nyamaswa, gusa imbere y'iki kibuye bwahindutse ubusa. Byagenze bite ngo iki kibuye kigwe muri Mexico, hanyuma ibi binyabuzima nabyo bihite birimbuka ku isi hose? Nge nitwa Nuello Okoye. Iyi ni Nuello Okoye Space. Nguhaye ikaze. Kuzimira kwa dinosaure ni kimwe mu bintu byamenyekanye ndetse byizwe cyane mu mateka y'isi. Ubu ni ubwoko bw'inyamaswa zazimiye mu myaka ibarirwa muri miliyoni 66 ishize. Aha hakaba hari mu gihe cy'amateka y'isi kizwi nka Cretaceous. Ni igihe cy'imyaka ibarirwa hagati ya miliyoni 145 na miliyoni 66 ishize. Hakaba kandi hari no kwitangiriro ry'ikindi gihe cy'amateka y'isi kizwi nka Paleogene. Iki nacyo kikaba ari kimwe mu bihe by'amateka. Iki kikaba ari igihe kibarirwa hagati y'imyaka miliyoni 66 n'imyaka miliyoni 23 ishize. Ibyo tugiye kuganiraho byose muri iki kiganiro ni ibikubiye mu nyandiko z'abashakashatsi barimo witwa Luis Alvarez, umuhanga mu bijyanye n'ubugenge. Uyu akaba yaratanze igitekerezo cy'uko dinosaurs zishobora kuba zarazimiye bitewe n'impanuka y'ikibuye kinini cyo mu isanzure asteroid cyaguye kuri iyi si. Harimo kandi inyandiko z'umushakashatsi Walter Alvarez. Uyu akaba ari umuhungu wa Luis. Uyu nawe akaba ari umuhanga mu bijyanye n'ubumenyi bw'isi, yagize uruhare rukomeye mu kwerekana ibimenyetso bya iridium. Iki ni ikinyabutabire gikunda kugaragara mu mabuye ya asteroid. Ibi byahise biba igihamya cy'uko ibuye ryigeze kugonga iyi si. Hari kandi inyandiko z'umushakashatsi John Smith. Uyu nawe ni umuhanga mu bijyanye n'ubumenyi bw'isi, akaba yarakoze ubushakashatsi ku byiciro by'amabuye cyangwa se amakushe, ibizwi nka geological layers. Ni ukuvuga amakushe y'ibitare uhereye hejuru ku butaka umanuka mu nda y'isi. Ibi bikaba aribyo byahise bifasha mu gutanga amakuru y'ibintu byigeze kubaho kuri iyi si mu myaka ya kera cyane. Hari kandi inyandiko z'umushakashatsi David Kring. Uyu we yibanze ku ngaruka zatejwe n'iki kibuye cya asteroid nyuma yo kugwa kuri iyi si, ndetse n'uburyo cyangije ubuzima ku binyabuzima byari mu isi icyo gihe. Hari kandi umushakashatsi Paul Rene. Uyu akaba ari umuhanga nawe mu by'ubumenyi bw'isi, akomoka muri Amerika. Uyu nawe mu bushakashatsi bwe akaba yaribanze kuri iyi mpanuka y'iki kibuye cya asteroid ndetse n'uburyo inyamaswa zo mu bwoko bwa dinosaure zazimiye. Iri sekurana ry'iki kibuye n'isi ryamenyekanye nka KPG extinction, Cretaceous Paleogene extinction event. Nkuko nari nabigarutseho ntangira ikiganiro, iyi ni impanuka ikomeye cyane y'ikibuye kisekuye ku isi, bibera mu gace k'umwigimbakirwa kazwi nka Yucatan, gaherereye mu gihugu cya Mexico, ni ku mugabane wa Amerika y'Amajyaruguru. Aho iki kibuye cyituye hahise hacika ikinogo kinini, kikaba kizwi nka CHICXULUB CRATER. Iki ni ikinogo kinini cyane kiri mu butaka muri aka gace k'umwigimbakirwa ka Yucatan. Ni agace gaherereye mu burasirazuba bw'inyanja ya Caribbean, kakaba kandi mu burasirazuba bw'amajyaruguru y'ikigobe cya Mexico. Aha kugira ngo wumve ubukana iri buye ryari rifite, reka tubirebe dushingiye ku ngano y'iki kinogo ryacukuye. Ni ikinogo gifite ubwaguke bubarirwa ku birometero hagati y'180 n'ibirometero 200, kikaba kandi gifite ubujyakuzimu bwa kilometero 1. Ni kimwe mu binogo binini biri kuri iyi si kandi byahanzwe n'impanuka zikomoka ku isanzure. Ikindi kandi ni ikimenyetso gikomeye cyerekana impamvu nyamukuru y'izimira ry'ibinyabuzima bya dinosaure. Iyo tuvuze ko ikibuye cyaguye kikarimbura inyamaswa za dinosaure, ni ibuye rimwe, ntabwo ari amabuye menshi. Iki kibuye cya asteroid
cyaguye ari kimwe kigwa muri ako gace kubera ingufu zaturutse mu iturika ryatewe no gusekurana kwacyo n'isi byagize ingaruka zakwiriye ku isi yose. Umukungugu n'imyuka inyuranye byuzuye mu kirere ku isi hose, habaho ubukonje bukabije, inkongi z'umuriro ndetse n'imihindagurikire y'ibihe ku isi yose muri rusange. Iyi niyo yabaye impamvu yatumye impanuka ibera muri Mexico, ariko ingaruka zayo zikaba iz'isi yose. Abahanga batekereza ko iki kibuye cyari gifite ubwaguke bubarirwa hagati ya kilometero 10 kugeza kuri kilometero 15. Ibi ni nko kubona umujyi munini umanuka mu kirere ku muvuduko udasanzwe uje kwitura ku isi. Iki kibuye cyakonkobotse mu isanzure kigendera ku muvuduko ubarirwa hagati y'ibirometero 20 ndetse na 30 ku isegonda. Ibi ni hejuru ya kilometero 70,000 ku isaha. Nyuma yo kwisekura ku butaka bw'isi, byateye iturika rifite ingufu zingana n'iz'amamiliyari y'ibisasu kirimbuzi biturikiye rimwe. Iki cyari ikibuye kinini kuruta umusozi muto, kikimara kwikubita ku butaka bw'iyi si kandi kigendera kuri uyu muvuduko, ubutaka bwahise bushonga kubera ubushyuhe bukabije. Amabuye menshi aturuka mu butaka maze atumbagira mu kirere, ndetse amwe muri yo agera no hanze y'ikirere cy'isi. Ubushyuhe bwo hafi y'aho iki kibuye cyaguye bwari hejuru cyane ku buryo ibinyabuzima byinshi byari bihari byahise bipfa ako kanya. Mu minota yakurikiyeho, isi yahise itangira guhura n'akaga k'imitingito ikomeye kurusha indi yose yigeze kubaho, kuko iki gihe isi yose yaranyeganyezwaga hashingiwe ku byatangajwe n'abashakashatsi. Si imitingito gusa, kuko n'amazi y'inyanja yahise atsurwa n'izi mbaraga, maze imihengeri ikomeye cyane nayo iraduka. Bivugwa ko iyi mpanuka yatsuye amazi afite ubujyejuru bubarirwa kuri metero 100. Ibishashi by'umuriro byatumbagiye mu kirere cyane byagiye bigaruka nabyo bikagenda biteza inkongi z'umuriro, haba mu mashyamba ndetse n'ahandi hagiye hanyuranye. Umukungugu mwinshi n'imyuka inyuranye byuzuye mu kirere bigera aho bibuza urumuri rw'izuba kugera ku isi. Ibi byari nk'aho isi yose yatwikiriwe n'ikindi gicu kinini cyane. Nyuma yo kuvuka kw'ibi biza binyuranye kandi bikomeye, byahise biteza ikibazo cyo kugabanuka cyane k'ubushyuhe, gupfa kw'ibimera byinshi kubera kubura urumuri rw'izuba, ndetse binabyara ikibazo gikomeye mu ruhererekane rw'ibiribwa. Mu myaka yakurikiyeho, ibinyabuzima byinshi byakomeje kuhasiga ubuzima. Ibyinshi muri byo byari amadinosaure, inyamaswa nini zo mu nyanja, ndetse n'amoko menshi y'ibimera n'utundi tunyabuzima tunyuranye. Ubushakashatsi bwerekanye ko muri icyo gihe 75% by'amoko yose y'ibinyabuzima byari mu isi byapfuye. Abantu benshi bakomeje kwibaza niba dinosaure zose zarapfuye uwo munsi w'impanuka. Gusa igisubizo ni oya. Dinosaure zimwe zapfuye ako kanya bitewe n'iturika, ubushyuhe ndetse n'imyuzure, naho izindi zikomeza kugenda zipfa nyuma yaho bitewe n'ingaruka zakurikiyeho, zirimo kubura ibiribwa, imihindagurikire y'ikirere ndetse n'isenyuka ry'urusobe rw'ibinyabuzima. Mu gihe cya dinosaure, ni ukuvuga mbere gato y'iyi mpanuka, dinosaure zari zarakwirakwiriye mu bice byose by'isi. Gusa hamwe mu hantu hagaragajwe nk'ahashobora kuba hari dinosaure nyinshi hashingiwe ku bisigazwa byazo byavumbuwe, harimo Leta Zunze Ubumwe za Amerika, cyane cyane mu burengerazuba bwazo, muri Canada by'umwihariko mu ntara ya Alberta ndetse na Saskatchewan, hakabamo mu gihugu cy'Ubushinwa, Argentine ndetse na Mongolia. Izi nyamaswa za dinosaure zakundaga kuba mu bice birangwamo ikirere gishyushye, ibimera byinshi ndetse n'amazi ahagije. Muri icyo gihe, ahantu henshi ku isi hari hashyushye kurusha uko bimeze ubu, bityo bigatuma dinosaure zarabashaga gutura hafi mu bice byose by'isi. Kimwe mu byatangaje abashakashatsi ni ukubona ibisigazwa bya dinosaure muri Antarctica. Muri icyo gihe bivugwa ko uyu mugabane ushobora kuba utari ukonje nk'uko bimeze uyu munsi. Abashakashatsi kandi banerekanye ko ingaruka z'iyi mpanuka zatijwe umurindi n'iruka rikomeye ry'ibirunga, by'umwihariko byo mu gace ka Deccan Traps. Aha ni mu Buhinde bw'uyu munsi. Amakuru yemewe muri iki gihe avuga ko asteroid cyangwa iki kibuye ariyo mpamvu nyamukuru y'irimbuka ry'izi nyamaswa, naho ibirunga icyo byakoze kikaba ari ukongera ubukana bw'ingaruka z'iyi mpanuka. Nubwo habayeho irimbuka rikomeye ku binyabuzima, hari amwe mu moko y'inyamaswa yabashije kurokoka. Muri yo harimo bumwe mu bwoko bw'inyoni, ingona, utunyamasyo, amafi ndetse n'ibikeri. Aya makuru yose kugira ngo amenyekane, abashakashatsi bashingiye ku bimenyetso byinshi birimo igice cy'ubutaka kibonekamo iridium. Iki kikaba ari ikinyabutabire gikunze kuboneka muri asteroid, amabuye yo mu bwoko bumwe n'iki kibuye cyateje ibyago mu isi. Bashingiye kandi kuri iki cyobo cya CHICXULUB CRATER. Ibindi bashingiyeho birimo uduce twa quartz twagiye twangirika kubera umuvuduko n'ubushyuhe bukabije bw'iki kibuye. Iyi quartz ikaba ari bumwe mu bwoko bw'ibuye busanzwe buboneka cyane mu butaka bw'isi. Iri buye rikaba rigizwe ahanini n'ikinyabutabire cyitwa silicon dioxide. Banashingiye kandi ku bisigazwa by'ibinyabuzima, fossils. Ibi bikaba byarabafashije kumenya amoko y'ibinyabuzima byahitanywe n'iyi mpanuka ndetse n'ingaruka zayo. Ku
rundi ruhande irimbuka ry'izi nyamaswa ryagize umumaro. Nyuma y'uko dinosaures zirimbutse habonetse umwanya uhagije ku yandi moko y'ibinyabuzima, cyane cyane inyamaswa z'inyamabere. Mu myaka miliyoni nyinshi yakurikiyeho inyamaswa z'inyamabere zaragwiriye kandi mu moko menshi anyuranye. Aha hakaba ari naho haje kuvukamo abasogokuruza b'abantu. Mu yandi magambo, asteroid cyangwa iki kibuye cyarangije igihe cya dinosaure, ariko kinafasha kure mu buryo bwatumye abantu bashobora kubaho nyuma y'iyi mpanuka. Ndagushimiye cyane wowe wabanye nanjye muri iki kiganiro. Icya none naha ngisoreje. Nge nitwa Nuello Okoye. Iyi ni Nuello Okoye Space. Imana ibarinde.